Aba bakozi ba Komisiyo y'Igihugu ishinzwe ivugururwa ry'amategeko babanje gusura urwibutso rwa Nyundo, urwibutso ruruhukiyemo imibiri isanga 1200. Banasobanuriwe ubukana bukabije genocide yakoranywe muri aka gace, ndetse banashyira indabo ku mva ziruhukiyemo iyo mibiri mu buryo bwo kubasubiza agaciro bambu. Nyirahabimana Yozafina warokotse genocide yakorewe Abatutsi utuye mu murenge wa Rubavu. Iyi komisiyo yanamushyikirije inzu yamwubakiye, ndetse banamuvugururira iyo yari asanzwemo yari yarangiritse ku buryo bukomeye. Ibyishimo ngize nari narihebye, narahiranywe n'agahinda, narahiranywe no kwiheba, mbese ari uko ntagira hepfo no haruguru, ukavuga njyewe ejo nzarya iki ko mbeze mu buriri nimpfa nzahambwa nande? Ubwo bikamboraho gutyo singira uwo natakira, singira uwo nabwira, agahinda kakanyica nkicwa no kurira. Ariko umunsi umwe mwaje kuzanzanga hariya ndyamye, ahasigaye ibinezero ihuta uza. Guhera iyo tariki umunezero wanjye wahise uza, none mbonye umuryango. Uyu muryango ndawushimira Imana yanyoherereje. Bigiane Umuzayire, Vice Presidente wa Komisiyo y'Igihugu ishinzwe ivugururwa ry'amategeko, avuga ko kuremera abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi ari bimaze kuba umuco ku bakozi b'iyi komisiyo. Ubu ndetse ntabwo ari inshuro ya mbere dufasha abacitse ku icumu batishoboye. Ni bimaze kuba umuco muri komisiyo iwacu, kandi twese dushyize hamwe tubikora buri mwaka. Ni igikorwa ngarukamwaka mu gihe tuba turi mu minsi ijana, igihugu cyo cyo mu minsi ijana yo kwibuka. Hanyuma ubu by'umwihariko rero tukaba twarimo twibuka ku nshuro ya 25 Jenoside yakorewe Abatutsi. Ni muri urwo rwego rero twaje tuje aha nk'uko dusanzwe tubikora. Usibye Nyirahabimana Yozafina wasazwe n'ibyishimo kubw'inzu yubakiwe, Tuyisenge Annonciata umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Rubavu nawe avuga ko iki ari igikorwa cy'urukundo kandi cy'indashyikirwa. Iki ni igikorwa cy'urukundo ariko nanone cy'indashyikirwa, kuko ntabwo ari Abanyarwanda benshi cyane cyane abakozi ba Leta bakunda kugira ibikorwa nk'ibi ngibi byiza, bafatanya bagahuriza hamwe umugambi kandi icyo biyemeje bakakigeraho. Turabona rero nk'intwari icyo bakoze uyu munsi ni ukuremamo icyizere, kumwereka ko atari wenyine. Nubwo nta bana afite, akaba nta mugabo afite, ariko yabonye abandi bana benshi. Kandi icyo bamukoreye cyo kumwubakira inzu bakavugura niyo yarasanganywe yari imeze nabi, biramubwira ngo jya aha ngaha, iyi ngiyi ni amaboko yacu nk'abana bawe, ijye ikugaburira umunsi ku wundi. Uyu mutima wo gufasha ndetse no kuba hafi abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi nibyo Komisiyo y'Igihugu ishinzwe ivugururwa ry'amategeko isaba buri wese. Somo naha nabwira abandi nuko ntabwo twiye gutegereza inkunga za kure zo mu mahanga, ntidukwiye gutegereza inkunga zo mu zindi nzego zihambaye, wenda cyangwa se kubacitse ku icumu bwabo ku giti cyabo, ahubwo twe ubwacu twishyize hamwe turashoboye, kandi dushoboye gufasha abo batishoboye, abo bacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi, tutabihariye Leta cyangwa ngo tubihariye abandi baterankunga. Muri iyi minsi ijana yo kwibuka ku nshuro ya 25 Jenoside yakorewe Abatutsi, iyi komisiyo imaze kuvugurura amazu agera kuri 6 y'abarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi bo mu murenge wa Rubavu, ndetse n'indi nzu imwe bavuguruye kuva kuri fondasiyo kugeza irangiye. Umuhoza Honore, Flash TV, mu karere ka Rubavu mu burengerazuba bw'u Rwanda.